Alo, chéri, umeze ute se? Uri he se ko nkushaka? Uri Kabeza? Naribi duhurireyo ndagushaka. Njyewe nzi icyandi bakobwa birirwa banyema ngo abachéri babo ngo bazibashyizemo, njyewe ko batayishyiramo ndi mubi, ntankunda, nzira iki we? Nzira iki ko? Ngomba kuva aho arayishyizemo byanga byakunda arayishyira. Chéri wanjye, ko yambwiye ko duhurira aha ngaha ari hera, nkaba namutegereje nkaba namubuze. Oh chéri, umeze ute chéri? Nanjye nuko. Cyane se. Chéri, umeze ute se? Ubundi wahamagara sindi kubona kugira vuba. Chéri, uzi ikintu njye nagushakiraga? Abandi bakobwa birirwa banyema ngo chéri wacu ngo yazidushyizemo, wese yazibashyizemo, njye wanjye ko atari yayishyiramo, noneho nanjye nshaka kuyishyiramo uyu munsi. Oh chéri, noneho umenya ubwenge ntiwumva. Ndashaka Umva, kuyishyiramo. Reka nkubwire chéri, njyewe buriya ngenda nategura, buriya njye sinjya manuka Kizimbabwe do. Nari nakazanye, Ah, umva chéri. ndayigushyiramo. Ngwiki? Chéri, navuze impeta sha, chéri ntindayi we, chéri uri ikirayi, navuze impeta. Ni impeta wavugaga? Ni impeta. Oh. Yesu we. Njye nari nzi ko nibyo wambwiraga, njye ukirirwa unkura mu rugo. Uri indayi, uri indayi, ndabibonye kana nigende, ntuzongere no kumvugisha. Ukirirwa unkura mu rugo ngo njye ngo ni impeta. Akusha. Njyewe biranambabaza.